igicamunsi kiza kuri mwese badukurikiye ku televiziyo y'u Rwanda ikaze kandi kuri aya makuru ku buryo burambuye twabateguriye muri aya masaha n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Vrine Murerwa ngiye gufatanya na Fideli Irizaba Imbuto dutangira n'aya makuru reka twerekeze mu karere ka Huye aho imiryango isaga 120 ari imaze gukurwa mu mbago za pariki ya Nyungwe mu myaka 17 iri shyamba rigizwe pariki abahawe rero ku musaruro wagiye uva muri pariki bagaragaza ko bibafasha mu bikorwa by'iterambere ariko kandi hari imiryango yimuwe itarabona kuri uwo musaruro nk'uko yabyijejwe yimurwa hakaba hashize imyaka 4 mugenzi wacu Jean-Pierre Ndagijimana yafatanyije na Murwanashyaka Florier bakaba basuye imiryango imwe ituye mu karere ka Nyamagabe ndetse n'akarere ka Nyaruguru Abatuye muri aka gace abenshi bakubwira ko bari batuye mu mbago za Nyungwe bakaba baragiye bahimurwa kubera yuko yaje kugirwa parike y'igihugu aba rero bavuga ko bajyaga bakoreramo ibikorwa bitandukanye iby'ubuhigi abandi bagakoramo iby'ubuvumvu yemwe harimo ngo nabajyaga kwitemeramo ibiti uko bashatse ibyo bacana ibyo bakoresha mu kuboha ibitebo ndetse abandi bagakuramo n'ibyatsi byo gusakaza amazu cyane ko henshi hano bari batuye mu nzu za nyakatsi Ubwo Nyungwe yahindurwaga parike y'igihugu mu mwaka w'2005 aba baturage batangiye gukumirwa kwijyamo muri ibyo bikorwa byo kwangiza no gushimuta inyamaswa abegereye imbago z'iyi pariki bahawe ingurane bajya gutura hitaruye ndetse aho bishoboka bafashwa kwibumbira mu makoperative ibi ngo byababereye inzira yo kwiteza imbere ndetse kuri ubu ngo nibo bafatiye ya mbere mu kurinda ko hari icyakwangiza iyi parike hari amakoperative bafasha guhinga harayo bagiye bafasha kubaka amazu yahakorera hari hari nyamatayira hari koperative buba yujuwa cyunzi buhunikiro bagenda bafasha gutyo uko rero umusaruro ugenda uba munyi ugenda kwiririkanwa n'abaturage bayegereye ibegereye yo parike byadushimisha tukabona kwibungabunga n'ibyo byiza ubu ngubu nibwo tuyibungabunga ntawe twakwemera ko ajya munyi ugenda kugira icyo yangizamo ko gukora ngo gwatsi cyangwa inkwa matungo ushaka kwahirira nk'amatungo cyangwa se kujya kuragira mu cyase kujya guhiga muri gahunda y'igihugu yo guteza imbere abaturiye za parike harimo kugabana ku byinjijwe mu bukerarugendo buhakorerwa abo mu turere twa Nyaruguru na Nyamagabe uretse ababumbiye mu makoperative n'indi mishinga ibateza imbere bagiye banubakirwa amashuri amavuriro ndetse n'imidugudu y'icyitegererezo ibi nabyo ngo byabafashije kugira imibereho myiza ibyo bikorwa bagiye batugenera biradufasha ubu nta muntu kirwara ngo turare duheka ijoro ryose abana biga hafi reka baradukijije ahubwo baradukijije rwose bimeze neza harimo abagiye tubonamo n'amafaranga y'ingoboka y'inkunga y'ingoboka tukabona iyo nayo yari inzitizi kuko ibyo twangizaga ari byo birimo bitugarukira urabona ko mbere umuhanda kugira ngo uzabone inzira igera ku ruhero kwa rugukomurume ariko urabona ko imihanda twarayibonye kandi byo nabyo amafaranga agomba guturuka he muri iyo shyamba gusa nubwo hari abishimira ko kwimurwa mu mbago za Nyungwe byababereye umusingi mu iterambere kubera ubwo bufasha butandukanye bagiye bahabwa hari abavuga ko hari ibyo basezeranyijwe ntibabibona yemwe ngo n'inzu bari batujwemo zikaba zenda kubagwaho urugero nabo mu mudugudu wa Urunazi uherereye mu murenge wa Kitabi mu karere ka Nyamagabe ibyo batwijezaga bati tuzabafasha mu ihangayika mwigira ikintu cyanyu muzana kibi izo ntebe zanyu nitudishaka iyo meza yanyu nituyashaka turabakiriramo ibindi byiza kandi na RDB yabemereye inkunga y'ibihumbi miliyoni 49 ubwo byose twarategereje twarahebye batubyiye ko baduha amazu bakazaduha n'amafaranga bagadutrima tw'ikikoni turategeza turaheba twivuze ko batugirira neza bakaduha ayo mafaranga yacu nutwe turima batwemereye nibyo birari bavuze bazatwubakira iyo matungo tukayabona umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habimana Tade avuga ko buri mwaka hakorwa imishinga iteza imbere abaturiye parike akizeza abo batarahabwa ibyo bemerewe bimurwa ko nabo muri uyu mwaka batekerejweho ubu hari undi mushinga ugiye gutangira kandi nabo bo muri uwo mudugudu barimo job creation cyangwa se kubahangira imirimo uburyo umuntu ushaka kwiga imyuga ajya kwiga ushaka kwiga kubaza kudoda gutunganya imisatsi y'abadamu abo ngabo nabo dufite abo tugiye gutangira mu minsi ivuba kandi nabo ngabo barimo urumva rero ibyo ni bimwe mu bikorwa bizabafasha kwiteza Muri utu turere twa Nyaruguru na Nyamagabe mu mbago za pariki ya Nyungwe hamaze kwimurwa imiryango isaga 120 amafaranga yavuye mu bukerarugendo yasaranganyijwe abaturiye parike asaga miliyoni 600 yagiye asaranganywa binyuze mu kububakira ibikorwa remezo ndetse nacishwa mu nkunga zitandukanye bagenda babona Jean-Pierre Ndagijimana ku nkengero za pariki ya Nyungwe
Katwerekeze mu karere ka Musanze abatuye mu mujyi wa Musanze bavuga ko bawukoreramo ibikorwa by'ubucuruzi no gutanga serivisi ariko kandi bakaba bakongera kuvuga ko bakwiye guhindura imyumvire bakongera amasaha yo gukora kuko ari byo ngo byatuma uyu mujyi utera imbere n'inkuru ya Patience Ishimwe yafatanyije na Joseph Ndikumana. Iyo ugeze mu mujyi wa Musanze saa 12 za mu gitondo byakugora kubona imiryango y'ubucuruzi cyangwa watangirwa serivisi runaka hafunguye. Usanga hagati ya saa moya na saa mbiri mbarwa aribo batangiye gufungura ndetse muri aya saa mbiri hari ababa bagikora isuku aho bakorera aba bashakaho serivisi batonze umurongo inyuma y'urufunze. Uwineza Florence yazinduwe no gushaka serivisi zitumanaho. Nageze mu saa 12 n'igice nsanga umujyi wose urafunze. Tekereza guturuka mu byanga bukagera Musanze ukahamara isaha n'igice ukubona ahantu hose hafunze. Ubona ari ikibazo rukubona amasaha hageze serivisi naje gushaka ntundayibona nashatse nko kunywa icyayi nyine mbura ahantu nakinywera. Icyakora muri icyo gitondo urujya n'uruza rw'imodoka zitwara abagenzi nirwusanga rwiganje muri uyu mujyi wa Musanze. Naho mu masaha yo ku mugoroba guhera saa moya z'ijoro abacuruzi batangira gutaha ku buryo saa tatu z'ijoro umujyi usigayemo mbarwa dore ko n'isoko rya kijyambere rya Goyiko Plaza riba rifunzwe. Abagenda n'abatuye uyu mujyi wa Musanze basanga ayo masaha yo gukora hari make ku mujyi nk'uyu w'ubukerarugendo. Ariko hagize umusimbura saa 11 urageza mu gitondo ikibazo cy'amasaha make cyo kubura serivisi tuzikeneye mu mujyi wa Musanze cyaba gikemutse. Nibakore nka station, nibakore nk'ibitaro nta gihe serivisi mu bukerarugendo ziba zidakenewe. Hari abakiriya babyuka bagiye gufata indege, hari ababa bari kwinjira muri uyu mujyi n'abandi n'abacuruzi. Twegereye imipaka tugize gute twakagombye guhindura uburyo bw'imicururize n'imyumvire tukanahangira imirimo benshi. Ntabwo hazaho iterambere mu gihe abantu bakora amasaha runaka andi ntibakora. Gutera imbere ni ugukora cyane, rero nicyo kintu numva cyadufasha. Bamwe mu bacururiza mu isoko rya Goyiko rikorerwamo n'abarenga 1,700 bavuga ko kudakora amasaha menshi biterwa no kuba bazimirizwaho amatara saa tatu z'ijoro. Hari abifuza gutaha ku bw'impamvu zitandukanye ariko hariho n'abashobora kwifuza gukomeza. Nifuza ko bibaye ngombwa byaba ari liberite umuntu agakora isaha yifuza agatahira isaha yifuza. Se nyine umujyi wacu ugatera imbere tugakora tugateza igihugu cyacu akamaro natwe ubwacu tukiteza imbere. Turabikeneye gukora cyane igihe wabonye amasaha y'akazi kaba karangiye bafite ka off ka nimugoroba ntabwo tubasha kubakira nk'uko bikwiriye kubera ikibazo cy'igihe. Batwongereye igihe n'abakiriye bakagenda bakamenyera ko ayo masaha tuba turi open dufunguye. Ubu ni saa 3:03 mu isoko rya Goyiko, isoko rya kijyambere riri mu mujyi wa Musanze. Amasaha y'ijoro ubu bamaze kuzimya amatara. Ndi gukoresha itoroshi ya telefone kugira ngo mbashe kureba kugira ngo mbone gusohoka muri iri soko. Umuyobozi wa Goyiko Limitedi Murengera Alexi avuga ko nta mpamvu yo kongera amasaha yo gukorera mu isoko rya Goyiko ngo kuko abacuruzi bagize saa 3 batashye ariho benshi. Dusanga rero tutareka ngo bakomeze kubera ikibazo cy'umutekano w'ibicuruzwa bya bagenzi babo baba basize bafunze. Dukeneye ko abacuruzi bagaragaza ko bafite inyota koko yo gukora kwabo nihari natwe amasaha tukayongera. Tubona ntayo kugeza ubu kuko nawe uzageremo saa tatu ntabwo uzasanga mu nyubako irimo abacuruzi hafi 200 ntabwo uzasanga abarenze 50 barimo. Uretse isoko rya kijyambere rya Goyiko kugeza ubu hagati mu mujyi wa Musanze hari inyubako nshya 17 z'amagorofa zikaba arizo ziganjemo ibikorwa by'ubucuruzi no gutangirwamo serivisi muri uyu mujyi. Patience Ishimwe mu mujyi wa Musanze. Tuve mu karere ka Musanze twerekeze mu karere ka Kayonza aho urubyiruko rwo muri aka karere rwungutse ubumenyi bwo gutegura amafunguro rukaba ruvuga rero ko rugiye gufasha imiryango guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi ikigaragara mu bana. N'inkuru dukesha John bica mu maga. Urubyiruko rwo mu karere ka Kayonza ruravuga ko ikibazo cy'abana bagwingira mu miryango kubera ingituzuye kitaharirwa ababyeyi bonyine ahubwo ko nabafiteho ubumenyi bwo gutegura amafunguro badakwiye gusigara muri uru rugamba. Tuzafasha ababyeyi bacu ndetse nk'urubyiruko rubyara rutarageza igihe kubatoza uko bafasha abana babo mu mirire myiza, indyo yuzuye. Bizadufasha kuba twabigisha tugabanye ipfa n'igwingira ry'abana bicwa n'imirire mibi. Tumaze kwiga ubumenyi ngiro
no gushyamo ku byo twize tukaba twakiteza imbere twihangira imirimo tukanigisha nabo duturanye. Ku ruhande rw'ababyeyi uru rubyiruko rukomokaho ngo ubumenyi bwatanzwe ni inyungu zikomeye ku iterambere ry'imibereho myiza y'imiryango. Umuntu yabashije kwiga ikintu akamenya kugitegura biri muri bimwe mu bintu bifasha abana indyo nziza, ndizera ko bazabidufashamo. Ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza bubasaba guhesha agaciro ubumenyi bwabo kugira ngo buzabatunge. Ukureba icyerekezo ukanoza umurimo wawe ugakorera ku ntego. Gukorera ku ntego rero ni ukureba no guha agaciro umurimo wawe. Umuyobozi w'urugaga rw'abikorera mu ntara y'Iburasirazuba avuga ko hakwiye ubufatanye mu kongera urubyiruko ubumenyi mu by'amahoteli hagamijwe kunoza serivisi. Nidukomeza gufatanya na Rwanda TV Tibot, tugafatanya n'amahoteli, tugafatanya n'abikorera muri rusange, tuzarushaho guhugura abana bacu baturuka mu ntara yacu cyangwa se n'abanyarwanda muri rusange bifuza gutanga serivisi zitandukanye. Abakobwa n'abahungu bakomoka mu miryango ifite amikoro make bagera kuri 30 nibo buri mwaka bahabwa amahugurwa y'amezi 4 kuri serivisi z'amahoteli. Ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza burifuza ko uyu mwaka wasozwa nibuze hahuguwe abagera ku 150. John Bicompaka, Televiziyo Rwanda, i Kayonza. Tukomeza n'andi makuru tukibafitiye. Abacamanza n'abanditsi bo mu nkiko zo mu bihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba bagera kuri 200 guhera kuri uyu wa mbere barateranira mu Rwanda mu nama y'iminsi 4 igamije kurebera hamwe ubushobozi bw'izi nkiko mu guca imanza z'ibyaha byambukiranya imipaka. Ni inkuru twizwa na Bosco Kwizera yafatanyije na Anne Butari. Muri inama zasuzumwe ibijyanye n'ibyaha bikorwa mu bucuruzi bwambukiranya imipaka ya muri bino bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ibyaha bikorwa mu migenderanire hagati y'ibihugu ndetse n'ibyifashwa ikoranabuhanga mu bucuruzi. Umucamanza mu rukiko rukuru akana perezida w'ishyirahamwe ry'abacamanza n'abanditsi mu Rwanda, Kadigwa Gashongore, aravuga uburyo buri gihugu kizungukira muri ino nama. Hari igihe ushobora gusanga mu Rwanda rufite amategeko ateye imbere akoze neza ku buryo nka Kenya cyangwa Uganda bareba bakavuga bati aya mategeko ariko akoze neza kuruta yacu, bakaba bavuga bati abangaba bafite ubushobozi bwo guca imanza zijyanye n'ibibazo byambukiranya imipaka kubera ko bateganije imbere amategeko meza. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, hari abantu baba barize. Ushobora gusanga hari nk'abacamanza buri natanga urugero nko muri Kenya, yenda bize hejuru yo kwiga amategeko ariko bize na IT. Hejuru yo kuba barize IT bakaba barize n'amategeko, bamaze imyaka bafite ubunararibonye, bagize icyo twita mu Cyongereza exposures, bashobora kuba barakoze no mu zindi nkiko mpuzamahanga. Icyo gihe rero izo mbaraga bamwe bafite mu mategeko, abandi bafite mu bunararibonye, turaziganiraho. Niho hava rero ko igihugu kimwe gishobora kwigira ku kindi. Niho hava ko ubutabera bw'u Rwanda, abacamanza b'u Rwanda bashobora kwigira ku manza zaciwe muri Kenya cyangwa se muri Tanzania. Hari nk'ibi bidukunze kwinjiramo cyane bijyanye n'ubuhuza mediation cyangwa se arbitration. Hari aho usanga ibihugu bifite amategeko meza agenga mediation. Hari nk'aho tuvuge, ushobora gusanga bavuga bati ibibazo ibi n'ibi by'ubucuruzi tuvuge. Ibibazo by'ubucuruzi ntibikaze mu nkiko bitabanje kujya mu buhuza. Ibibazo ibi n'ibi ntibijye muri arbitration, ugasanga babigize itegeko. Mu gihe twebwe tutarabigira itegeko, ahubwo tukinginga abaturage kugira ngo babyitabire. Iyo rero urebye ababigize itegeko ukareba umusaruro bagize, ugasanga wowe urakinginga ukareba nta musaruro ubona, biguha umwanya wo kugira ngo wigire ku bandi, hanyuma ushobore nawe kwimprovinga ibyawe. Muri inama izahuza abacamanza n'abanditsi b'inkiko basaga 200 mu gihe cy'iminsi 4, banateganya kuzasinya amasezerano yorohereza abagore igihe bagiye kwimurirwa ahandi mu rwego rw'akazi ndetse no kujya hazirikanwa umucamanza ugiye guca urubanza niba amarangamutima ye azatuma atanga ubutabera nyabwo. Nabanka urugero, murabona nk'igihe umubyeyi atuye nk'ikigari afite abana, kandi twebwe dukora hose mu gihugu. Igihe rero yajya kwimurwa mu kazi kugira ngo ajye gukorera ahandi, ajya gukorera nk'i Musanze avuye i Kigali cyangwa se gukora Nyagatare, muri iyo jenda hateganijwe ko twajya tureba niba bitahungabanya umuryango, kuko ari umubyeyi
kandi umubyeyi burya biba ari byiza ngo bari kugumana n'abana kuruta umugabo. Hari n'ibindi bibazo duhura nabyo, dufate nk'urugero ibi bintu bijyanye na gender violence. Iyo turi abacamanza burya nubwo tuvuga badufatwa ko turi tutagira aho tubogamira, ariko hari igihe amarangamutima yacu tunesha. Uravuga rero nk'igihe hari imanza zisa nk'izi zihohotera, ubwo biba bisaba kugira ngo abantu babyigeho kugira ngo barebe ese nkanjye nkurikije wenda status yanjye, dufate urugero ndi divorced natanye n'umugore. Urubanza rw'ubutane haje kurega umugore imbere y'umugabo, murumva ko nta wamenye ibyavamo. Ugasanga rero iyo gender policy izatwereka uburyo haba mu mikorere, haba abantu ku giti cyabo mu kazi, haba mu gukurikirana bene izo manza zijyanye na gender violence n'ibindi n'imiryango n'umuryango, iyo policy izajya idufasha kugira ngo tuzihagararemo neza ku buryo ya neutrality yacu tugerageza kuyibungabunga. Iri shyirahamwe ry'abacamanza n'abanditsi b'inkiko mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba watangiye muri 2001, u Rwanda ruryinjiramo muri 2011 ndetse rukaba rugiye kwakira iyi nama ku nshuro ya gatatu, kuko rwayakiriye muri 2012, 2017 n'uyu mwaka wa 2022. Iri shyirahamwe kandi ryigeze kuyoborwaho n'umucamanza w'umunyarwanda mu myaka ibiri ishize, Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Hari abaturage bo mu turere twa Kirehe na Ngoma bashingira ku byo gahunda ya VUP maze kubagezaho bagasaba guhindurirwa icyiciro cy'ubudehe. Inzego rero zibanze zivuga ko zigiye gukora urutonde rw'ababyifuza bakazahindurirwa ibi byiciro, nko tubyezwa na John Bicamumaka. Mukaga kwa Sara ni umwe mu bagore wo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, akaba atuye mu murenge wa Nyamugari wa Karere ka Kirehe. Mu buhamya bwe avuga ko yaratunzwe no guca inshuro, ariko ahatangiriye imirimo y'amaboko muri VUP byatumye yiyubakira icumbi arorora, akaba anaguza amafaranga mu bigo by'imari akayashora mu buhinzi. Nagiye muri VUP ndi wa muntu ukora imisiri buri munsi, ariko ubugiye sinajya gukora umusiri, nicyo VUP yamariye. Nari ncumbitse nta karima nta ninzu. VUP nyikoze mbona inzu, mbona uturima tubiri, maze kutubona VUP ndayikora, nubaka iyi nzu, nubaka igikoni, nubaka ikirariminka, nkajya no kuri banki nkaguza inguzanyo, barayempa nyishyurira igihe ntawe uraza kumfata, nta n'uranyiruka ibihumbi ijana barabimpa nkashora mu buhinzi. Mukaga kwa yavuga ko nta mpamvu yo gukomeza kuba mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kubera ko yiyumvamo iterambere. Ni nayo mpamvu mwankura mu cyiciro cya mbere mukanshyira mu cya kabiri, kuko hari n'abandi bakeneye icyo cyiciro cya mbere badahwanye nanjye. Hari n'abandi baturage bo mu turere twa Kirehe na Ngoma bifuza guhindurirwa ibyiciro by'ubudehe kubera intera bagezemo mu kwiteza imbere. Mfite n'ihene ebyiri n'ingurube, ntacyo VIP itankoreye, mana leta y'ubumwe ntakitankoreye, aho yankuye ngiye uhazi. Mugende mu mushimire Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, iki cyiciro rero nshaka kukivamo. Mpamvu nshaka kuva mu cyiciro cya mbere nkajya mu cya kabiri, nyakubahwa Perezida wa Repubulika anteje imbere kugira ngo nivane mu bukene ngira aho mva ngire naho ngera. VIP amafaranga impemba ngira icyo nyakoresha, mvana amayo gutunga umuryango, andi nkayikenuza mu bukene mfite, nko kugura amabati yo kubaka ubwiherero ntabwo nagiraga, kongera inzu ntayo nagiraga. Inzego z'ibanze zivuga ko zigiye gukora urutonde rw'abifuza kuzamuka mu cyiciro bikazakorwa. Tumaze iminsi dukora intonde zabo muri buri murenge, tureba ababyifuza ku giti cyabo bafite n'ubuhamya bafite, aho VUP yabakuye n'aho bagejeje. Turifuza rero gukora graduation yabo, kose turi kubitegura, tukazabazana ku rwego rw'akarere bose imirenge yose, tukabakorera umunsi mukuru. Umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Ingabire Sumuta yibutsa abaturage gukoresha neza ubushobozi bavana muri VUP. Wowe iyo bikugezeho ugahabwa amafaranga yo muri VUP yaba inguzanyo yaba icyo ubikoresha gute, ugomba kubikoresha neza. Ntabwo ari ibyo kwaya, si ibyo kugura ibitari ngombwa, si n'ibyo gushora mu nzoga, ni ibyo kugira ngo uteze imbere umuryango wawe. Ntabwo imibare y'abifuza kuva mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bajya mu byisumbuyeho iramenyekana mu turere twa Kirehe na Ngoma, urutonde ruracyanozwa. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, mu turere twa Kirehe na Ngoma.
Naho bamwe mu bari bafite indwara zitandura zirimo na diabete baravuga ko kubera kumara igihe kinini bakora imyitozo ngororamubiri mu byabafashije gukira ibi rero byatangajwe ubwo ishyirahamwe Nyafurika ry'abakora imyitozo ngororamubiri mu misozi bifatanyaga n'u Rwanda kwizihiza imyaka 25 nk'uko tugezweho na Jean Paul Turatsinze. Rudakengwa Aniset w'imyaka 63 kuva muri 9 yatangiye gukora imyitozo ngororamubiri nyuma yo kumenya ko afite ikibazo cy'indwara ya diabete. Kuva icyo gihe kugeza ubu akoreye imyitozo, ubuzima bwe ngo bwaje kumera neza, akaba yemeza ko byamubereye umuti wamukijije. Bihagaze neza ku buryo ntabwo bigera muri 200 ariko bijya mu 120 ndetse na rimwe n'umwe bikamanuka. Ubu mfite imyaka 63. Ariko sinzi niba ariyo wampa cyangwa se wampa myinshi kurushaho. Kuri iki cyumweru bimwe mu bihugu bisaga 20 byo muri Afurika biri mu ishyirahamwe ry'abakora siporo yo mu misozi byifatanyije n'itsinda ryo mu Rwanda Kigali Walking Club kwizihiza imyaka 25. Iri tsinda rigizwe n'ibyiciro byose by'abaturage rimaze rikora siporo. Bamwe mu barigize bavuga ko byababereye igisubizo mu kurwanya indwara zitandura zirimo n'izibasira abageze mu zabukuru. Siporo yo kugenda n'amaguru irimo n'umuti. Ni kenshi batubwiye ko abantu baje barwaye bafite ikibazo cya diabete cyangwa se cy'umutima bitaraba birebire barakize rwose. Mega n'umuti uvuga ko ushishikariza ahubwo abantu kuza tukajya tujyana mu misozi. Iyo umuntu yirirwa mu mirimo ye cyane cyane abicara mu maofisi cyangwa se mu kazi gatuma batisanzura cyane, bituma uyu munsi aba ari okazi yo kugira ngo bashobore kuba bagabanya izo stress, bagabanya kandi bakurira n'ubuzima bwabo. Iyi siporo rero ni siporo nziza cyane, ituma tunonora imitsi, tukagenda tumeze neza, tuganira, bituma tunamenyana. Uhagarariye itsinda ry'abakora imyitozo ngororamubiri yo kuzamuka mu misozi mu gihugu cy'u Burundi Barende Kevenela yashimye uburyo u Rwanda rwafashe umunsi wo gukumira ibinyabiziga kuri imwe mu mihanda igakorerwamo siporo. Iyi siporo twayibonye ryoshye cyane, irimo abantu benshi, irimo abantu bahimbaye, abantu baryohewe, abantu batoye, harimo n'abantu bakuze, harimo abadamu, harimo abishyu, ni ibintu byiza cyane biryoshye. Natwe turagira siporo nko kurwanya, ariko cyane cyane kurebe yacu irakunda kugendera mu misozi, ikagendera mu ntara cyane cyane n'amabarabara ntidukunda kuyagenderamo. Kuko amabarabara usanga harimo imiduga, harimo amatinga, harimo amatukutuku, ariko twe cyane cyane tugendera mu nzira z'ikirundi mu misozi mu bantu. Minisitiri wa Siporo Munyangaju Aurore Mimoza yasabye inzego zitandukanye kurushaho kwitabira imyitozo ngororamubiri kuko itanga umusaruro ku buzima bw'umuntu. Kwigisha abantu usibye n'abanyarwanda ariko n'abanyamahanga umwanya mwiza wo kwerekana ko igihugu cyacu uko gisa, uko umujyi wacu usa, ni n'umwanya wo kugaragaza ko mu gihe ushoboka ko imodoka zihagarara cyangwa se ikirere kigahagarara. Ubusanzwe mu mujyi wa Kigali haba siporo rusange inshuro 2 buri kwezi, aho imwe mu mihanda ibinyabiziga bya moteri biba bikumiriwe igakoreshwa n'abanyamaguru ndetse n'abatwara amagare bari muri siporo. Jean Paul Turatsinze, I Kigali. Nini inkuru tugejeje ku musozo wayo twari twabateguriye muri aya masaha, ariko tubararikire andi makuru n'ubundi ku buryo burambuye mu kanya isambiriza umugoroba nk'uko bisanzwe. Mukomeze mugire ibihe byiza.